Muraho neza mumeze gute kanizere ko mumeze neza nanjye meze neza cyane oh my goodness nje guhumuriza abantu bose ejo bundi babashe kubona video yanjye ndi kuvuga ku bwicanyi bw'urugomo ruri kubera iwacu mu cyaro muri karitsiye nje kubahumuriza mbabwiye nti nta gikuba cyacitse nta bidasanzwe byabaye habayeho ubwoba bwanjye no guhubuka kubera ko ari amakuru natanze cyangwa iriya video nafashe ntago nabanje kuvugana n'inzego z'umutekano ngo numve uburyo bari kukurikirana biriya bintu n'ubundi nari mbize ko bari gukurikiranwa kuko of course ntago ikintu ntago umuntu yapfa muri karitsiye ngo be kubibwira inzego z'umutekano ariko kandi ngiye nihutiye gufata video ku buryo rero hari benshi of course mwagize ubwoba bagiye muri ahantu hagiye hatandukanye oh my goodness I'm very sorry kubahangayikisha ntago ariko bikwiye kuko ndi umunyarwanda w'iwacu hano mu Rwanda ndi umunyarwanda avukiye mu Rwanda ndi umunyarwanda ukunda u Rwanda nzi buri kimwe kibera hano hari abantu nabonye bifashishije video yanjye bagenda bayikoresha mu buryo batari bwiza bayipostinga ku mbuga nkoranyambaga zabo bavuga uburyo hano iwacu nta mahoro hari hey u Rwanda rubamo amahoro niho navukiye ntabwo ndi umunyamahanga ntabwo nagiruka rika yonza ndi umushyitsi ntabwo hano I Kigali ndi umushyitsi ngiyewe nakuriye ahangaha navukiye ahangaha mba ahangaha so nzi amahoro aba mu Rwanda njana nakeka ko nta nahandi nayasanga ku isi nayo mpamvu mu buzima bwanjye bwa buri munsi ntabwo nyamba interested kujya no kuba handi hano ngiye nkunda amahoro nayo mpamvu iyo hari akantu gatoya mbonye ka challenge nze impita numva ngize ubwoba ari byo byambaye hejo ubundi ariko ngiye ndabizi ko nta handi hantu haba amahoro nko mu Rwanda yego ndabivuga n'undi wese uba hano mu Rwanda arabizi ko ariko biri so ibintu rero byabaye ejo bundi wacu muri kitsi nibyo nshaka kubaho clear ndavuga ubwo mucari wacu kugira ngo n'umuntu waba warabonye zira video zigiye zitandukanye bazivuga mu buryo bubi bazishyiraho ama titles atari meza avuga ko nta mahoro avuga ko byacitse nta cyacitse bari abantu navuze bishwe n'abagiye bapfa kuva nasohora ino video kuva nasohora video y'ejo bundi naje gusobanukirwa yuko barabidusobanuriye yuko of course inzego z'umutekano zarabikurikiranye ariko abo bantu bose barafashwe barafunze so ntago ari abantu bamwe bakomeza bakora ibyo bintu ni harimo of course abishe kwizera barafunze harimo n'abantu bagiye barwana bakagenda bicana mu bintu by'ubusazi kubera ko basinze oh my goodness crazy mbese ni bisanzwe nta kigeze gicika kandi urumva nkuko nk'umuntu avuye hano I Kigali utaba mu rugo yigeze mu rugo baguhereza inkuru uze hano na hariya wabyahe wapfuye of course umwana warangije amashuri watwaye inda mbese baguhereza stories zigiye zitandukanye so naho rero nizo ngizo zaziyemo urumva rero kuko ntazikorikirana mvuge ntise ko nge ibintu bibabaje binkora ku mutima cyane ariko ikibazo cyabayemo nuko nta following neza ngo menye kubira ko biba byambabaje niba mba numva ko na following magomba gufollowing of course ari naho ni naje kwigaya nkavuga nti nakaba narakoze follow up mbere yuko wenda nsohora video kuko nkurikirwa n'abantu benshi kandi abantu bankunda kandi byarababaje oh my goodness I feel very bad byarababaje nakabaye narabanje gukora follow up nkigira inzego z'ubuyobozi nkazibaza uko ibyo bintu byose byagenze nuko bimeze naho wenda ayo makesa ageze kuko I was interested kandi nari mbabaye ariko ntago nabibashije niyo mpamvu nje gusaba imbabazi nsaba n'imbabazi of course abayobozi banjye mumbabarire hanyuma urugomo rwabereye iwacu nibwo ntarabaho clear okay kuri njye n'urugomo nubwo naje n'urugomo nako gusa abo bantu baje iwacu bari baje kureba umukobwa ubana na mama ni nayo mpamvu yashatse gusohoka n'injoro niba mubyuka nababwiye ko yashatse gusohoka mama yarangiza akamubuza of course yaraza bari kuvugana nabo in the moment ntabwo nabitekereje ariko nyuma yaho habaye iperereza baje gusanga ari umusore w'inshuti y'umukobwa uba mu rugo wamushakaga iryo joro kugira ngo nyine asohoke urumva yaje atazi ko mama hari kuko mama hari igihe kenshi abari hano I Kigali yaje kudusura urumva yaje amubaza ngo mama bazongera arahari urumva kugira ngo maybe niba asanzwe aza wenda mama adahari bakabonana rero nawe ashaka gusohoka kugira ngo bavugane mama aramubuza amubwira ati ntujye hanze kuko se ntabwo nk'umuntu mukuru wakumva umuntu uje iwawe saa munani z'ijoro ngo mureke ngo yinjire mu nzu saa sita saa saba saa munani ngo mureke ngo yinjire mu nzu cyangwa asohoke abonane n'umwana nawe ntabwo wabuze abo ari bo mama rero aramwangira rero umukobwa ahama aho ngaho kandi umukobwa yari yaje aje kubwira mama mu cyumba nubwo mama nawe yabumvaga bari kuvugana ako yaraje amubwira ngo twatewe so it's crazily
Of course hari rimwe na rimwe abana tuzanira ibibazo ababyeyi bacu ariko ibyo nabyo ntago ari ibintu rimwe na rimwe abana natwe twakagiye tuba twitonda rero nsaba imbabazi kuri iriya video nahubutse nkasohora mwese munkunda mugahangayika munyihanganire rwose kandi nanone mpereza gasopo abantu bivanze muri social media kuri of course bafashe video yanjye bakayikoresha mu buryo bwabo bavuga ko umutekano wacu mu gihugu utameze neza he ndi umunyarwanda navukiye hano mu Rwanda ngiye ntabwo ndi umunyamahanga ntabwo ndi umunyamahanga navukiye hano nakuriye hano amahoro aba mu Rwanda ndayazi umutekano wa mu Rwanda ndawuzi nanjye mba mu Rwanda iyo njya kuba nzi ko nta mahoro hari mba narahavuye cyane naragiye ariko njye mba mu Rwanda niho nakuriye niho mba ubuzima bwanjye bwose ntabwo ndi umunyamahanga iruka rikayonza niho nakuriye biriya rero byabaye mu gihe gitoya niko byabaye muri uwo mwaka ko ngiye nkurira no mu rugo nta n'ubwicanyi wenda bwigeze buhaba so ibintu bishobora guhinduka bitewe n'imihindagurikire y'ubuzima bw'abantu nubwo businzi nubwo busazi na discipline nkeya n'iki byose ibyo byose bishobora kubaho ibyo byose rero ako kanya nyine nibyo byambabaje of course jyewe nta ndi urubyiruko kandi rufitiye umumaro igihugu cyanjye kandi of course mbana natekereza ingaruka nziza zaza ku gihugu cyanjye n'ukuntu nkangira urubyiruko n'abagenzi banjye twafasha mu kubaka igihugu cyacu nyumva icyo kintu bita numva bimbaje ko narabaje barambwira ngo abaturanyi no mu rugo barambwira ko bashobora kuba bakeka ko ari abana baba banywa ibiyobyabwenge urubyiruko rurira amaboko ruba ruri kunywa ibiyobyabwenge ibyo none bamubyumvise nyine nawe urumva bibabaye nese niba agace uri guturukamo niba urubyiruko mwakoranye ruri na wenda kwiyahuza ibiyobyabwenge urikumva ko ntaterambere rizigera rihagera gihe hariya ni watch and time mba numva nshaka iterambere ryaho ubwo rero ibyo bintu byahise bimbabaza ubwo rero munyihanganire kandi ikintu mutigeze mubona kuri Rosine Bazongere Instagram ntimubone kuri Rosine Bazongere Facebook ntimubone kuri Bazongere YouTube ntago ari cyanjye ntago ndi kumwe n'abantu bavuga yuko mu gihugu nta mahoro hari ngiye navukiye mu Rwanda nakuriye mu Rwanda niho n'umuryango wanjye wose uba turi amahoro tumeze neza yewe nta nubwo turi interested y'ikindi gihugu icyo ari cyo cyose dukeka ko dushobora kuboneramo amahoro kirenze iki nawe kuri isi yose ndabizi ko mu Rwanda is the first and we are the best ubwo rero mba clear ku bantu bose bakoresheje amashusho yanjye ahantu hariho hose ku muri social media bayakoresha mu buryo butari bwo mutaherewe uruhushya muyakoresha mu buryo bwo gusebya ikihugu nabwiye mbabwire ko muri kurengera first of all ko muri koresha amashusho yanjye mu buryo butemewe ntabaherewe uburenganzira ikindi ntago nta hantu ndi kumwe namwe nta hantu nemeranya namwe kiriya ko njye nza amahoro ari iwacu ndetse ndahaba ndetse niba mutayazi namwe muzaze musura u Rwanda muzabyibonera cyamuvugane n'abandi banyarwanda we are good we are okay kandi turishimye so my people thank you so much for understanding me kandi munyihanganire kuba mwarahangayitse tumeze neza rwose ibyo byose twarabisobanukiwe tumeze neza nta kundi guhangayika guhari na mama meze neza ari mu rugo ikayonzi rukara she's good nawe yarasobanukiwe amenye ko ibintu byose bimeze neza so thank you so much Stay good. I love you.